Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe. Ndizera ko muri amahoro aho mwaba muherereye hose, mushaka kuba muri mu Rwanda, abandi muri hanze y'u Rwanda. Mwese nkuko mudahwema kuba muri kumwe natwe gatanu kuri gatanu ku makuru atari hivumbi tubagezaho. Ndizera ko rwose Imana yabampera umugisha, ndetse naho mukura amafaranga mugira ngo mwumve amakuru yacu. Aho mukura amafaranga Imana ikomeze ibakubire kabiri, kuko mufata umwanya mukagura MBs cyangwa internet kugira ngo turusheho kubana muri aya makuru. Rero jyewe nababwira nti ni munkoreresha ya vuba vuba ku nshuti zanyu, noneho munababwire bakandaga subscribe, noneho ubundi turusheho kwibanira muri aya makuru ngiye kukuzanira atari hivumbi. Turabanziriza mu gihugu cy'u Burusiya, ni naho tugiye kubanza kujya, nyuma turaza mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine. Amakuru ya tacicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga mu kinyamakuru The Reason Z Global, ndetse na New York Times na Reuters. Ni ibinyamakuru byinshi bitandukanye byagarukaga mu kuvuga yuko Uburusiya burimo butegura imbunda, burimo butegura bombe kirimbuzi nko, ndetse buteganya kuyikubita mu gihugu cya Ukraine. Nyuma yaho iki kinyamakuru gikomeza kivuga giti ngo nyuma yaho Uburusiya buboneye ko iyi ntambara imaze guhindura isura, ngo ndetse bimwe na bimwe ikaba hari ibice bimwe na bimwe barimo bagenda babambura ingabo za Ukraine zibambura, kandi zikaba zibibambura bakoresheje imbunda nini bahawe n'ibihugu byo hanze, imbunda za imaru. Ati rero niko byagenda kose, nabo barimo barashaka ukuntu bakora plan B, bavuga kuri imbu, bavuga kuri izi bombe za kirimbuzi, ndetse ngo zamaze no gushirwa ku mato ari muri Black Sea. Ubona ko rwose amato yirirwa zitemberana azishiraho, ariko iyi nkuru yo ni nshyashya kubera ko ntabwo turigera tubona ayo mato abiriho izo bombe za kirimbuzi nk'uko iki kinyamakuru cyabivugaga. Gusa ibingibi nubwo byakomeje kuvugwa bihererekanya, hari bombe imwe ya kirimbuzi nini y'amabara niyo yagarukwagaho cyane, ndetse bigaragara ko yaba iri mu mujyi. Ifoto yayo niyo bashingiragaho barimo bavuga yuko Putin muri uku kwezi kwa munani turimo kutaranarangira, ngo byanze bikunze ashobora gukora akantu gashya, ngo akaba yakubita nka bombe kirimbuzi mu bice bimwe ingabo z'abanya Ukraine zigenda zisubiza, kandi byari bifitwe n'ingabo z'Abarusiya. Ati ibi bishobora kumurakaza agakora akantu gashya. Byacicikanye cyane ndetse biranavugwa ahantu henshi. Rero abayobozi bo mu Burusiya bakimara kubona ko bishobora kuza kubateza ikibazo, ndetse naho ni n'amahanga akaba yabahagurukira basobanukiwe neza amasezerano ya nuclear ukuntu akorwa n'ukuntu agenderwaho, bahise bavayo. Abayobozi bahise bavayo baraza batangira bagira ibyo basobanura. Uwabanje gusobanura wa mbere uyu nguyu ni nawe ushinzwe ikoreshwa cyangwa se ikumira rya nuclear mu Burusiya, yitwa Andrew Rikonovok. Uyu nguyu yaje afata umwanya munini kuri televiziyo nyuma yaho yari abonye ko iki kibazo kirimo gufata intera, ndetse cyane byaravuzwe cyane na Ukraine, ndetse ari nayo yagiye ibifata. Bamwe mu bayobozi babo bagenda bisharinga ku Twitter, ma Facebook, ndetse kuri social media zose bagenda berekana ibombe kirimbuzi, bavuga ko ariyo yamaze gutegurwa ngo bagiye kuzatera muri Ukraine muri uku kwezi kwa munani. Ndi kukubwira ningo, ntabwo ndi kukubwira ngo ndi guhamya, ni kuvuga ngo ibyo ngibyo ubwo byabaga byose uyu mugabo yavuyeyo arabisobanura. Abaragiye kuri televiziyo aravuga ati ndashaka kugira ngo mbwire abantu bose badukurikiye kuri iyi televiziyo cyangwa se bashobora no kuza kuba bafata ibintu uko bitari, twebwe twasinye amasezerano yo gukoresha nuclear mu gihe icyo ari cyo cyose, yaba ikeneye kuba yakubitwa turabizi, tuzi amategeko yayo kandi twayasinyeho, tuzi mbega ibikurikira n'ibigomba kwitonderwa. Ibyo bintu byose turabizi, kandi no mu bushize nanone abantu batifuriza Uburusiya amahoro bagize gutya babarongeye bafata utundi tuvideo bagenda badusaranganya mu bantu
none bari kuvuga ngo Putin yavuze ngo agiye gukoresha bombe kirimbuzi. Aravuga ati twe tuza amategeko ya bombe za kirimbuzi twayasinyeho kandi ni nanjye uyu mugabo ati ni nanjye witwa Andrew ati ni nanjye ushinzwe kureba ko ayo masezerano yubahirizwa ndetse no kureba ko ayuko bayasinye koko akiri kubahirizwa ati kandi koko aracyubahirizwa ati genda ashaka kumara impungenge abantu mwese ibombe za kirimbuzi zacu ntabwo twazikoze kuba dushobora kuzikubita muri Ukraine ati kuko kugira ngo dukure twafata iyi bombe ya kirimbuzi nkuko bakomeza kuduharabika turenda kuzitera nuko hari ibintu bine biba bigomba uwo muntu cyangwa icyo gihugu kiba cyujuje kiba cyakoze kugira ngo itube twatekereza gufata iyo bombe kirimbuzi tugerageze kuba twayikubita muri Ukraine ati se muravuga ko twayitera muri Ukraine mubi mbega mu ngingo enye zigize zo twakwitabariraho tugiye gutera iyo bombe muri izo ngingo enye Ukraine nta nimwe yari yakora cyangwa yakabiri ati se ayo makuru muyakura hehe ati zo ni propaganda zo kugira ngo bagaragarize Uburusiya ibara ribi ndetse bagende badusiga ibara ry'umukara aho kudusiga iry'umweru bavuga yuko ari kwebwe twananiranye ati genda ndabamara impungenge ntabwo Uburusiya bufite burimo gutegura kuba bwakubita bombe ya kirimbuzi muri Ukraine ati ibi ntabwo bihari mushobora kuba mubyumva cyangwa mubibona biri guserikira ariko nge mbabwije ukuri ko ibyo bidahari kuko ni jyewe ushinzwe ibi mu Burusiya ati rero ababitekereza ndabizi n'abambari ba Ukraine n'ubundi batigeze bahwema kugenda bakwirakwiza ibihuha bavuga yuko muri iyi ntambara ya Ukraine hari bombe runaka ziteganyijwe zigomba guterwa mu gihugu cya Ukraine aterega tubibutse ko n'ubushize na perezida wacu Putin yarabivuze ntabwo bombe kirimbuzi ushobora kuyitera ahantu nawe wisize ushobora kuyitera ahantu zingo ntabwo nawe biri bugukoreho ariko ugasanga ni wahubwo bigizeho impact nini cyane kuruta uko wavuga ngo ikwitera kubandi bantu bikiremwa muntu ati rero ibi twabivuze kenshi twebwe nta gahunda yo gutera bombe kirimbuzi dufite kandi niba mu bivuga kubera yuko mubona twirirwa tuzihindura tuzikorera service tukagira gutya tukavuga ruti noneho reka mutunganye yigezweho ni iyi ngiyi cyangwa testing ibyo biratandukanye cyane no kuba wafata umwanzuro wo gutera bombe kirimbuzi ati icyo nababwira cyo Ukraine nta kintu na kimwe cyashobora gutuma duteramo bombe kirimbuzi ati ahubwo twebwe twavuze ko dusaba ibihugu runaka n'ibi ngibi bimwe na bimwe bigenda byivanga mu kibazo cya Ukraine nibyo twasabye kugira ngo batazadusembura kuba twakora ibyo tutagomba gukora ati niba munyumva neza ibi ni ibintu twavuze kenshi ariko nitwigeze tuvuga yuko dushobora gufata bombe kirimbuzi tukaba twayijugunya ku baturage ba Ukraine cyangwa ku ngabo za Ukraine ati rwose yigemba amazi impungenge ibyo ngibyo nta bihari ati kuko amategeko turayazi kandi turayafite twaranayasinye nta mpamvu rero yashobora gutuma abantu batangira kudutekerereza ibyo ngibyo kandi twebwe tubizi neza ko ari ibisanzwe gutestinga bombe niba ari byo babona turi kubikora ibyo ni ibisanzwe Ubushinwa bwaratestinze ejo bundi ndetse na Amerika nayo iratestinga n'ikindi gihugu cyose na Iran cyangwa n'Ubuhinde nabo bashobora gutestinga ariko bitavuze yuko kuba uri kugerageza bombe ufite bitavuze yuko uri kutegura kuba wayikubita mu gihugu runaka cyangwa kuba bavuga ngo ugiye kwita ku baturage amategeko turayazi ibyo ngibyo bagenda bavuga ntabwo babizi nakwibutsa ko iyi video mbere na mbere yatangiye kugaragara iri koherezwa n'imbuga zimwe zikomeye zo muri Ukraine ndetse izano kubonwa mukuru rubuga rwa Twitter kuri Ministeri y'Ingabo za Ukraine barimo kuvuga bati ntabwo dutewe ubwoba n'izi bombe mushaka kudutera atamakuru turayafite muri Ukraine niho habanjije kuza nibo babanje kuzana iyi video ndetse bakagenda bayikwirakwiza impande zose kugera ubwo n'abarusiya nabo bayibonye bakabona ko ishobora kuzabakorera ikiba kuzabateza isi cyangwa se kabateranya na ONI bahita bavayo barabisobanura ngira ngo urabyumvise igihe ukuntu bari kubivuga ko Ukraine itarigera yuzuza ibisabwa kuba yaterwaho nuclear uwiteka kugirire neza.